Babe, babe, nugenda ntabwo nzongera kukwirukaho. Ni nawe ubiteye igicu, nta soni batuma nyanga, nta soni. Babe wanjye usize, babe wanjye usize, babe wanjye naramuka ncitse leta nkumira. Babe naramuka agize ikintu aba, bro, njye nawe nzaguhinga, nzaguhinga. Reba ukuntu agenda urasa. Babe, nayo ndi hariya mo imbere nyine, n'impamvu bamwe nagutinda. Nta kundi, gusa nyine turagera mu rugo ntabwo twize. Nanjye ndi kubona gukwira se igihe umpamagara kare, ariko tuza kuba tuganira. Ubwo nyine ni kumwe. Ubonetse bityo umenya ko natwe tuba dufite byinshi byo gukora. Mani, ibyo ni byo gusa icy'ingenzi. Ese kuri kuvuga gake, wundi wabaye iki? Nshonje. Ngenda ijwi umwana n'undi. Mani. Kumva ahantu neza ukuntu twaba turi gukemura hano, tubabarire, sibyo? Okay, nta kundi nyine, ariko icy'ingenzi ni Iki ni ikintu nyine naguhanze sibyo? Byiza ngo tuganire hano hantu se ko mbona bwanije, cyangwa tugende nawe? Byageze tegeko. Hirya no hino ubona ko ubwoye nta kibazo twanjye, gusa nubwo wenda navuze ngo harije, ariko mu rugo nyine urabizi ntabwo tuba twisanzuye neza mu bikeya. Nta kibazo, amasunzu. Urebye mu buzima busanzwe tureba se? Nabonye n'utuntu wasize ko nari nakubonye. Oya, igeze. Naje nshaka kugusuhuza gusa ntari none se. None ntabwo umusore. Uzi neza. Uza imbere n'intoki. Wariye se? Oya, ariko nawe ibyo ngiwe si urumva nawe umeze gutya nyine ntariye. Ubundi tuvugana byashoboye mbese utameze neza, ndavuga nti reka nze tuvugishe tuze guhurira hano, kuko nagutengushye nyine ukaba wahageze imbere yanjye kandi njya guhaye gahunda, ntabwo byari bikwiye. Ubwo ni uko ari njye wari ugukumbuye cyane. Twese twari dukumbuye nawe. Ah, twe nabiwe. Gusa ari njye nawe ndarukumbuye cyane. Njyewe urebye ni nanjye wageze hano kare. Ntabwo ibyo nibyo ugiye kumfatira. Ariko niko bimeze rwose. Mbwira rero. Ushaka kumva iki? Ushaka kumva iki? Sinabavugaga nza guturuka kuva nawe. Ndagukunda cyane. Zimbwira ibintu numva ibineza neza binyuze mu mubiri, ndavuga ati niwe mukobwa wa mbere kuri ino si. Gusa nyine nanjye biranshimisha nyine pe. Niteze kukunda najya ujya icyongera hariya. Eh, nabyo nta kibazo nabyo. Ari my life, uri byose kuri njye. Okay, ase turagomba mu byo guhoberana gusa, nta kindi tuzakora. Babe, nta muntu uba ukwiriye kubona. Kandi nanone urantangiye kandi nanone. Isi nguriye isura uri kubyihorera. Mbese uriya mwihorere, sibyo? Icy'ingenzi ni uko njye nawe dukundana. Ese ubundi reka mwibarize ikibazo kimwe: kubera icyo ahantu ndi nawe uri agomba kuba ahari? Ariko reka nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Kuba yaza ahantu njye nawe turi nta kibazo kirimo. Ikibi ni uko naba nanjye ubwanjye muri mu mwanya, gusa nta mwanya wanjye ngira umuntu kandi ubyumveho. Gusa witekereza nyine ibintu bidahari, sibyo? Subiza ko ari we nkunda. Nta kibazo, nk'umwanya muvugishe ibintu cyane gushaka, niba ushaka kugira nabi, niba yaranagukunze kundusha, nabyo nzabimenya, sibyo? Gusa usibe kurwana, sibyo? Izina nta gusa bibaye na ngombwa nayamena ku bwawe aramutse abaye ashaka kukujyana. Cyawe. Niwe wari uri kumwe na chérie, niwe wari uri kumwe na chérie. Uraba si ibyo ureba se? Ubu twikigihe ubu wagufasha, uramushukashuka, niyo mpamvu ndi kumuhamagara simu. Ubu ngewe nicaye hano nshaka. Mupanga iki? Mupanga ibiki? Umva, Mbwira. genza make. Ubu ni ibiki muba muvugana bituma muhamagara ntamfashe? Nyine genza make tuganire. Oya, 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 njyewe ndashaka kumenya ni ibiki mwavuganaga ku buryo ahise akomeza akagenda, wowe ukaba uje kumara iki? Ni wowe nahamagaye se? Byumva neza, ndagira ngo wiyame ubone ndi kumwe n'umukobwa. Kugira ute? Ukaza. Kugira ute? Dukundana wari uhari? Dukundana wari uhari? Niba mukundana. Dukundana ku buryo muvugana, mukavugana, nkamuhamagara rimwe, kabiri, gatatu, ntapfa. Nakubajije niba Cyangwa shani nawe umubwira ngo agenda anyishe, muranabareba. Ndagusubiriramo, nakubajije niba mukundana ko mutari muri kumwe. Njye namuhamagaye, twari twavuganiye ahantu duhurira, ahubwo we wabyivanzemo gute? None ko atagufasha? Nyine bivuze ngo usanzwe umushuka, nkabona impamvu muhamagara ngo shungo ndahuze, ngo simeze neza. Tujyahe, tujyahe, tujyahe? Ntawe ukuri. Banza umuzane, abanza abyemere, abanza yemere ko niba ari njye akunda cyangwa ari we akunda, anambwira impamvu mushuka. Nuramuka uzanye ibintu by'umunwa munini, Nifate umuntu umukobwa, nurangiza wowe ubizemo. Uzi tumaze imyaka ingahe dukundana se? Ubundi wowe umaze imyaka ingahe umushuka ku buryo mpamagara umuntu, chérie namubuze? Uzi amasaha maze hano mutegeka? Njyewe arankunda, ahubwo wowe nushaka ko ugenze make ari kugushuka, cyangwa umbwire njye muhamagare, mubwira ku buryo uduceri numara kujya hasi tugusiga, tugutambuka atatwe. Ni ibice. Ariko aka kajama rero ngiye kanacana. Ahubwo we wancanze, ntabwo ndi kumva ukuntu umuntu aba ari kumwe na chérie we, wowe ukaza umukurikirana aho agiye hose. Uranamaze kureba kare ugenda udukurikirana, uducunga, nakwihoreye. Ubu nibwo mbonye nyine umwanya wo kuza kumenya. Nese kuki mutazanye? Kuki mutazanye? Nyine nicyo kikwereka ko dukundana. Yagize ubwoba bwo kungera imbere kuko azi ko agushuka. Bro, genza make, babe aragushuka. Okay. Aragushuka. Reka Ubwo njyewe reka ngende muzane. Muzane. Turebe. Muzane. Nanyemeza ko ari wowe akunda, ndava ku bintu, ariko nanjye natwemeza ko ari wowe ashuka, njya nkunda dushyireho urampangaye. Ariko kubera iki? Akira. Mungane nje njyenyine atankurikiye Nyine se cyane. kuki mutazanye? Yari abizi ko dufitanye gahunda, ahubwo wowe wivanze muri gahunda zacu bitewe na gahunda agufiteho, aravuga ati reka nkabeshye nkaho umwami. None se? Uriya ni chérie. Okay, tumaze imyaka 3, bro. Nakubaza se? Mbaza ntacyo. Mwahuriye he wa mukobwa? Uriya twariganye primaire, secondaire, turigana. Urumva mubwira ko mukunda, nawe mubwiye tugeze mu wa mbere secondaire, tugeze mu wa gatandatu secondaire, kugeza na n'ubu turakundana. None wowe uvutse ejo. Kuvuga ngo muranigana? Ah, ariko bana we yararokrashije ajya ku kindi kigo, ariko kubera ko twananiwe kurekana, niyo mpamvu tunyuzamo tugahura, bro. Amuzane menye. Muzane. Ikiri kujya imbere. Muzane pe, muzane, gusa usibe kurwana kuko ntabwo nagukundira Yakunda kurwana nawe nawe. kwita ninsanga mbeshya. Ewana, usibe kurwana kuko numukora. Ninsanga mbeshya. Namusezeranyije ko nzarwanira harapfumuye. umutima we, bro. Waraye hano Ntabwo harapfumuye. nakwifuza ko umubabaza. Nanjye reka mubwize ukuri, aho kugira ngo uriya mukobwa uwo umujyane, nakwica n'iwanyu wese nkabicisha, ndetse nawe nkamwica. Ubwo ni ubwoba. Njye namurahiriye ko nzamurwanirira. Oje uracyari umwana, muzane nkwereke, muzane. Se bite? Umva bro, njye narwaniye ukuri. Ushaka no kurwana se? Ase Didi, ubundi ibyo byawe? Kugira ngo umbwire ikintu kiri kujya imbere hano, uyu muhungu muziranye? Mwakundana. Wongeye kandi nanone, Didi, narakubwiye ikintu kizaba, sibyo? Ni umujinya wawe wishimiye. Wenda ndakubaza, Mani murakunda? nawe nziba. Ino shusho nari maze iminsi nkubonamo. Icyo kijambo ntabwo nshaka kumva ukivuga wowe. Ahubwo wowe sinze mwahuye ryari? Mwahuye ryari? Ashaka kubwira aka kaniga mwahuye ryari? Didi, Aka please. kajama Zibaho mwahuye we, cyane uko ntakubwira nawe. Mwahuye Kuva ryari? nawe nkwiyame, sibyo? Basi ukurakaje, narabigusezeranyije, ntabwo nzigera nemera. Katira uno muhungu, niba mutaziranye mukatira. Ako genda. ceceka. Uko Wowe ceceka. Nijye uri kubwira ngo Urifashe ushutse chérie cyangwa aba Oya. yakuneranyijeho, yakuneranyijeho. Bakubwire Didi, n'undi munsi ntuzongere gufata umusore mu matiku yanyu, sibyo? Ni mwebwe mubizi. Baby, niwe uri kumbwira gutyo? No! Ikindi kandi nawe. Iyo umuhamagara ntongere Muri iki kumuhamagara. gihugu wagira ngo ni n'igitinganyi waraye. Ubahe, ubahe, ubahe wavutse ryari? Usigaye uri umutinganyi pe. Mani, reka nkubwire, Si sibyo? imyaka 6. Ndakwiyamye n'undi munsi. Ikindi kandi Ndakubaha. numara kwitekerezaho neza uzaza. No, baby, ndakunda. Basi, basi. Babe. Basi, basi. Ndakurana. Babe. Cyenda ntabwo uzigera kubwirukaho. Ni nawe ubiteye, gicucu. Nta soni uratuma nyanga, nta soni. Baby wanjye urusize. Genda, Baby ni wanjye nawe urusize. ubiteye. Baby wanjye naramuka acitse leta nkumira. Baby wanjye naramuka agize ikintu aba, bro, njye nawe nzaguhinga, nzaguhinga. Reba utumye agenda, urasa ikimana usana Imana uzawivanga mu nkunda zacu, Dukundana waduhari. Ijoro ryose nategereje agakobwa agenda nani. Dukundana wari uhari. Ndakubajije ngo ijoro ryose ngo maze ubu se njye guhera saa 8 turi sanga saa 12:30 muri kumwe, umushuka, umushuka rwose, nta kutagiza wamukinnye mu mutwe. None se uko agiye noneho wungutse iki? Kwanza njyewe chéri wanjye nagira ikintu aba, utuntu tw'utujinya mwizanishwa.